Baze ko inzu yanjye narayubatse irazamuka ndayisakara ndayikinga nta muntu urayigeraho bayigezeho nyirimo ubundi nta mabura ubundi ntabwo bakabaye gusenya umuturage ubu si ibi bintu bakora perezida w'igihugu ababizi ko ari cyo kibazo dufite batubwiye ko atari ubwa mbere bayisenye barayisenye aho basenye barongera barahubaka kana none cyo bari bayisenye nicyo bongeye kuyisenyera ntabwo twavuga ko n'umuturage hari ibyo atujuje ariko icyo gihe umuturage adafite icyo yujuje bakaba baraje bakamuhagarika ubwo uri kumva ko hari ikindi kici inyuma cyo kuba hari abamubwiye bati komeza uzamure ese atangiye kubaka aho bamuhagarikije kuki bataje ngo bavuge bati hagarara ejo ntibakubujije uyu mudugudu ufite isibo hari umunyesibo hari umudugudu ibyo ari byo byose barabibonaga Ngiye nitwa Muhoza Shakira nari nubatse hano mu kagari kangugura nange kuhamara hafi ukwezi ubwo ngiye kubona mbona ubwa mbere baraje baraduhagarika turimo kubaka turahagarara icyo gihe nabwo byaciye kuri BTN ndetse icyo gihe n'umutware wanjye baramufunga ubwo rero nyuma baje kumufungura ntibagira ikindi kintu batubwira turabyihorera none uyu munsi tugiye kubona tubona nabwo icyo gihe baradusenyeye uyu munsi tugiye kubona tubona nyuma yaho DPC yaraje azana habanje kuza gitifu gitifu amaze kuza aravuga ngo ibintu turi gukora ngo ntago ari byo ngo sinzi ibiki ngo sinavuga amagambo menshi ndavuga giti nawe uri umuntu twebwe abantu turi mu nzi tuzuye basi noneho turemera amakosa muduce n'amande ariko noneho natwe muduhereza amahoro gitifu ngo sawa ngo kwa mbere ngo uzaze ngo wandike ngo ibarwe isaba imbabazi ngo ibindi ngo ibibazo bikemuke ngo imbabazi ngo z'uko ngo nubatse ngo bitemewe ngo nashyi ngo nubatse ahantu hatemewe kandi mpafite icyangombwa cyanditseho n'imiturire wenda icyo ndafite nemerera ikosa nicyo ni icyangombwa cy'iki cya autorisation de bâtir urumva kandi nacyo natangiye procedure zo kugishaka gitifu arambwira ngo ntacyo uzabona ngo nushaka kungura rukwa n'ubusa urumva simbizi ngo niwe uzi impamvu ze nyuma yaho rero nibwo nagiye kubona mu minota nka 15 havuye mpita mbona na DPS araje arafotora girute ahita avuga ngo njyewe iyi nzu nirenze iminsi itatu igihagaze ahangaha yigira atya nziyambura uyu mwenda w'igihugu nambaye icyo gihe se nkawe watekereza iki DPS ntanzi iyi nzu si yonyine yubakwa mu aka kagari aha hantu hose hubatswe yego ibyo ngibyo ntabwo bindeba ariko benshi ntabwo barabona ibyangombwa ariko ni gute njyewe ntabwo ndi hejuru y'abandi sindi mu manegeka ni gute njye ntacibwa amande nk'abandi bakaza bakajugunya ibintu byanjye byose hanze ibintu byanjye birandagaye hariya hanze ku buryo ntazi ibyapfuye n'ibikira byose biri hanze mukanya imvura igiye kugwa ibintu byanjye bihapfire inzu yose bayishyize hasi bose barenzaho iki kindi badusohoye nabi nabi ariko twintimida ko bari abapolisi inzira zose bazipanuye nta muturage wahagera nta munyamakuru bari kwemerera farage arahageze ashaka no kurwana nabo banze ko atambuka ubwo rero sinzi icyo nzira sinzi niba ntari umuturage nk'abandi hari ahantu ntabwo nahabohoje ntabwo ndi muri cyamunara n'inzu ya nyina agomba gucibwa amande nk'abandi yose nk'uko abandi babaca amande ariko njye sinzi icyo nzira reka tugaruke bavuga ko iyi nshuro ya kabiri iya kabiri iya mbere aho byari byagenze bite kuki aho basenye wongeye kuhavugurura iya mbere bagize gutya baraza basenya aho narindi gukazira noneho ubwa kabiri mbona hashize icyumweru ntacyo bambwiye ndabona ntiburiya bazambwira cyangwa se bazampereza iletere n'ubundi y'amande ntabwo njye mfite umubebe ndavuga umwana ntabwo agiye kurwara bronshite abantu barangira inama ngo ningure amashitingi ngo nyashyiremo kandi nari mfite amatafari ndavuga amafaranga yo kugura amashitingi n'ubundi nayashyiraho ngo akazira wenda uruhande rw'abana banjye baryamamo gusa nirwo nanakaziye rwonyine ahandi ndahihurira ariko n'ubundi baragaruka barabiseba byose yose bayishyize hasi reka turebe ngo igisana na gitera ni icyangombwa cyo kubaka ese kuki utagisabye ugisaba biragorana kubona icyangombwa cyo kubaka ni intambara urumva ko ngo naragisabye mfite resi ahangaha mu gasakoshi kanjye ndayigendana nagiranye amasezerano n'umwenjeniyeri ansaba 120,000 naramuhereza 120,000 bya avansi n'ubwa mbere narabivuze agiye kukinsabira arambwira ngo yasanze bataranshyira muri sisiteme ngo ntegereze igihe bazanshyira muri sisiteme ngo nari ndi mu nzu y'ubukode ubwo mbona nta iyo sisiteme kandi nkurikije n'abandi bose nagiye nganira n'uburyo babigenje ubwo nanjye nyine mbigenza nk'uko nguko ni ukuvuga ngo nyine ahangaha iyo ubonye nta kundi uriyaranje nyine nawe ukubaka kandi baze ko inzu yanjye narayubatse irazamuka ndayisakara ndayikinga nta muntu urayigeraho bayigezeho nyirimo nicyo nari ngiye kukubaza
watangiye kuri fondasiyo natangiye kuri fondasiyo ibikoresho mbicisha ku kagari sinzira ya kagari se buho muhanda abayobozi bose hano ndumva ni batanabizi ubwo nta nicyo baba bayobora urumva nakubazaga watangiye kuri fondasiyo ushyira itafari rya mbere rya kabiri urasakara utahamo ese inzego zibanze ntabwo zibonaga dore hano umwana wanjye w'imfura inzego zibanze bari babimukubiseho inzego zibanze ntabwo zabibonaga kugeza igihe itahiye ndabizi se ntabwo bari babizi naranibaruje mu mudugudu baranze naribaruje nta kintu bigeze bakubaza se nta kintu bambajije nta kintu bambaje rwose kuza kumbwira ngo ninsinye impapuro akajya kuzinsinyisha nubwo nimugora mu nama y'abaturage bansinyisha impapuro saa moya z'ijoro ngo ninsinye ngo ibintu ntasomye nanga kubisoma nanga kubisinya babazaga bakubwira ko ari iby'iki bambwiraga nyine ngo ko ari ibyo kwikuraho inyubako ntabwo nigeze mbisinyira none se koko niyo mpamvu utekereza ko haje polisi zigapanura no mu misozi ndayibona ndazibona hirya kugeza kuri isaha nanjye simbizi niyo mpamvu nanjye nasaba kurenganurwa kuko mu buzima busanzwe hasenya inkeragutabara hagasenya abayobozi bo mu mudugudu wenda n'ab'umurenge ariko ngiye iteka ryose haza polisi ntabwo mwaba barwanya mana yanjye ntimutubonye se ubwo warwana n'abantu bafite imbunda warwana n'abantu bafite intwaro ngaho tubwire none icyo wifuza ndifuza ko inzu yanjye bampereza uburenganzira abayisenye bakongera bakayubaka bakampa uburenganzira nkabona icyangombwa none n'abayisenye bakongera bakanyubakira inzu cyangwa bakansubiza bakampa ingurane y'aho ntuye ko hari ikibanza ni icyanjye kinyanditseho kandi noneho bamara kumpa ingurane bakansubiza n'ibyo natanze kuri iyo nzu yanjye basenye nk'umuntu wubatse udafite icyangombwa wumva wagakwiye guhanwa gute ncibwa amande nk'ayo baciye abandi bose mu kagari hari fomu buzuza mu kagari cyangwa se mu murenge y'amande banca ayo ari yose amande banca nakumva nta kibazo kuko mba narakoze amakosa ariko ntago amakosa akosozwa kandi ku buryo baza kunsenya inzu kuko ari akageni polisi yaje gusenyera umuturage wari warubatse hano wari uhamaze nk'amezi abiri amezi abiri ni ukuvuga yarahatuye mubonye ko hari harimo umudamu n'abana mubonye yuko n'ibintu babisenyeyeho ibintu byose byangiritse ntabwo twagize amahirwe kuhabona tubwire ishusho ihari bimeze bite ishusho ihari tugiye kubona nk'abaturanyi tubona polisi iraje baje ari abapolisi benshi ndetse bajya no kuzana inkeragutabara n'abandi baje gusenyera uwo muturage ngo yubatse ngo nta byangombwa kandi uyu mudugudu dutuye ni benshi cyane benshi muzerereye mutembereye muri uyu mudugudu cyangwa mu kagari abubatsemo badafite ibyo byangombwa ni benshi dutangajwe rero nuko haje abo bantu bangana gutyo ndetse na gitifu w'akagari araje ndetse n'uw'umutekano nawe araje ariko muri make niba atari afite ibyangombwa ntabwo yagiye kubaka kugira ngo ayigeremo abo baturage bo mu nzego zo hasi batabizi natwe nibyo twibaza inzu yarazamuwe igeze igihe cyo gusakarwa ese inzego z'umutekano cyangwa z'ibanze ntabwo zari zibizi ku buryo igerwa hagera igihe cyo kwitaha batabizi ko yubatswe icyo kintu ni ikintu gitangaje kuko inzu uko murebeye hirya nubwo mutabashije kuhagera kubera yuko polisi babujije kugerayo ntabwo inzu yubatswe ninjoro nta nubwo ari ikintu ushobora guhisha ngo utwikire ku buryo kitari bumenyekane abayobozi bashobora kuba bari babizi mubonye ko gitifu w'akagari anyuraho akanga kunyuraho abaturage bari ngo nibura bamubaze icyo kibazo twe tubona ari abayobozi bo mu rwego rwo hasi kuko iyo bitaba abayobozi bo mu rwego rwo hasi ntabwo byari kuba bigeze ahangaha ariko tukabona hari ikindi kibyihishe inyuma bitewe n'uko abenshi muri uyu mudugudu barubatse kandi ntabwo bigeze basengerwa iki kintu kikatwibutsa agahinda kenshi ko kubona abantu bafashe imitarimba basenya inzu y'umuturage ubu si ibi bintu bakora perezida w'igihugu ababizi ko ari cyo kibazo dufite batubwiye ko atari ubwa mbere bayisenye barayisenye aho basenye barongera barahubaka kandi nanone icyo bari bayisenye nicyo bongeye kuyisenyera ntabwo twavuga ko n'umuturage hari ibyo atujuje ariko icyo gihe umuturage adafite icyo yujuje bakaba baraje bakamuhagarika ubwo uri kumva ko hari ikindi cyinshi inyuma cyo kuba hari abamubwiye bati komeza uzamure ese atangiye kubaka aho bamuhagarikije kuki bataje ngo bavuge bati
hagarara ejo ntibakubujije uyu mudugudu ufite isibo hari umunyesibo hari umudugudu ibyo ari byo byose yarabibona barabibonaga none rero ariko reka tutaragana no ku musozo uwavuga guti hari amazu menshi yubatswe nta byangombwa icyo kintu cyo kubaka nta byangombwa kukigira gukorwa ku bwinshi nawe urabyumva ese kubibona biragorana biba bimeze bite bashobora kuba bajya kubireba wenda jye sinagiye kukireba kuko jye maze iminsi nubatse muri uyu mudugudu wa Ngugu ubwo hari impamvu ishobora kubituma abaturage barimo kuza bakubaka nta byangombwa bafite ahubwo iyo mpamvu akaba ari kugira ngo dushake nkamwe banyamakuru kugira ngo mutubarize impamvu abaturage batabona ibyangombwa byo kubaka ku buryo bwihuse ku buryo umuntu baza bakamusengera muri aka kageni navuga ko rero babishaka bakagorwa no kubibona birashoboka kuko jye sinigeze njya kucyaka mpamaze igihe kinini mpamaze nk'imyaka 15 hariya twumvaga abantu baganira bakavuga bati niyo yajya kucyaka ntabwo yakibona kuko hariya mu nta muhanda uhari bigaragara ko hashobora kuba hatemewe kubakwa ese ntabwo mwanga kwaka ibyangombwa kubera ko muteganya kubaka hatajyanye n'ibyo mugiye kuhakorera ibyo na icyo gisubizo nakigusubiza ku buryo bworoshye mvuga ntese mwebwe muhageze mubonye n'abandi baturage bahari bahubatse utiki rero nubwo ngubwo hari ikibyihishe inyuma nifuza ni iki mwifuza kugira ngo ibintu birusheho kuba byiza umuturage kuko numvaga bavuga bati ese ubuyobozi muri kudukundisha igihugu cyangwa muri kwitwangisha ni ibiki bikenewe kugira ngo umuturage abeho kandi atekanye kandi yishimiye ahari uyu muturage icya mbere mvuga ni ibintu bibiri ndi buvuge uyu muturage narenganurwe habe inzego zo kugira ngo hamenyekane impamvu ubundi dusanzwe tuzi ko polisi itaza gusenya tuzi ko inkeragutabara arizo ziza gusenya zihagarikiwe wenda na gitifu w'akagari cyangwa se umurenge icyo ni icya mbere icya kabiri turagira ngo leta itworohereze mu gushaka ibyangombwa byo kubaka ibisubizo byanjye ni ibyo by'ukuri hari amategeko agenga imikoreshereze y'ubutaka hari amategeko agenga imyubakire mu rwanda ikintu cya mbere gihuza n'icya nyuma ibyo duteganya gukora ni ubukangurambaga kuko abaturage bacu bagomba kumenya neza icyo amategeko ateganya bagomba kumenya neza icyo imikoreshereze y'ubutaka bivuga noneho basaba serivisi nabwo tukihutisha natwe kuzitanga kuko niba umuturage kuko bigaragara ko yajya kubaka mu kajagari kubera ko yabuze icyangombwa ibyo byo tugomba kwikubita agashyi tugomba kureba inzego zose bireba ariko dufatanyije n'umuturage tukabanza kumenya ikibazo ugifite kuko umurongo wo gukora neza wo waratanzwe tukutubwirizwa serivisi zishinzwe gutanga serivisi z'imyubakire zirakora n'iz'ibyangombwa nyirango muzi ko tumaze iminsi dufite ibyumweru bibiri byari byarahariwe gutanga serivisi z'ubutaka ibyo byose byagabanyije icyitwaga ikirarane byose tukaba twaratanze serivisi hafi 100% ku batugannye bose ndatekereza rero ko mu by'ukuri abantu bagombye guhugukira kumenya icyo itegeko rikora kuruta kwivumbura ukaba wakora ibinyuranyije n'amategeko kubivanaho byo ubundi ni amaburakindi ubundi ntabwo bakabaye gusenya umuturage ariko hariho n'aho bigaragara ko abaturage babanza kuganirizwa bakerekwa inzira bagomba gucamo ariko kuko rimwe na rimwe yenda aba yumva ari uburenganzira bwe kubaka atumva neza icyo itegeko riteganya icyo ngicyo hari ubwo bimugusha mu makosa ariko ibi byose dufatanyije yaba ari twe namwe n'abanyamakuru ni ugukomeza kuzamura igipimo cy'ubukangurambaga kugira ngo abantu bamenye icyo itegeko riteganya bumva rero mu by'ukuri ari izo ngamba twarushaho gukomeza gukora gushyiramo twibuke ko rimwe na rimwe bijya kuvanwamo n'umuntu yari yarabanje guhagarikwa ariko ukabona ko habamo nanone gushaka kutubahiriza itegeko ku ruhande rwa bamwe
aho byagaragara ko ariko n'umuturage ahohotewe nawe turabarenganura nicyo dushinzwe.